Mu rukerera rwa mu gitondo mu karere ka Muhanga mu murenge wa Cyeza mu kagari ka Kavumu humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'agahoma munwa y'umwarimu wigishaga muri kaminuza y'u Rwanda witwaga Karoro Sharire Muhire aho bamusanze muri murenge wa Cyeza yapfuye aho bikekwa ko ngo yaba yishwe n'abagizi banabi na n'ubu bataramenyekana Bamwe mu baturage batuye muri aka gace baganiraga na BTN TV bavuga ko nyakwigendera Muhire yari amaze amezi abiri yimukiye muri uyu mudugudu wa Busego ariko ngo batunguye cyane no kubona hagana saa kumi za mu gitondo babona umurambo we ruguru gato ya kaburimbo ahazwi nko ku Kivumu yishwe n'abagizi ba nabi ngo bataramenyekana bari kuri Musengo ku Kivumu ngo bahiciye Vango, Yaratra, Minikana, Chanukara, Mazija, Jitara, Mazamia, the Tarin Zatu. Yavakunda, Kubari, Kubara, Kaspi Machine, Rundi, Avadari, Akaba, Gaji, Hoku, Kazima, Kosa Changa, Nova, Chieka, Yamish, video watching and Ramichi, Pingavana Fatani. No, Neho, Muku, Rangiza, Buchina, Baraza, Senine, Ajap Magati, Muku, Kumarini, Atasha, Tinzi, and Kua, who Yanamun. Aba baturage bavuga ko ngo ku munsi w'ejo yari yiriranywe na bamwe mu baturanyi be ubundi ngo bakajya no gukinana umupira ariko ngo ikibabaje kugeza ubu nuko ngo ukekaho kumwica ariwe bari biriranywe ku munsi w'ejo ubakinana umupira Aba baturage bavuga ko ngo intandaro kugira ngo bice nyakwigendera ubwo byaturutse ngo kuba yababonye bagiye kwiba urugo rw'umuturage ubundi ngo bagahita baza bakamukubita amabuye kugeza ubwo ngo bamukore n'ibyamfura mbi maze bakamwica urubozo ukekwaho gukora iki cyaha witwa Robert ngo yese yijyana ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Muhanga maze ngababwira yuko ngaje kwirega yuko ngo yamaze kwica umuntu nubwo mu kiganiro inzego z'umutekano zahaye bamwe mu baturage zibahumuriza ngo nazo zaje kubabwira yuko ngo ukekwaho gukora iki cyaha yamaze kwishyikiriza inzego z'umutekano nubwo ngo hari n'abandi bakekwaho gufatanya iki cyaha nabo baje gutabwa muri yombi kugeza kuri ubu nabo bakomeje gukorwa iperereza nuko nyine bamuketse ubwo ngahise anacika ajya mu cya kabiri ariko nyine amaraso arangara akomeza aramuhunza bamufatiye ngo n'ubundi nyamabuye ngari kujya kwirika namo ibuye bamwicishije rya yihashe icyo bakoresheje ndabamunogozamo amaso icyo ntabwo twakibonye ntabwo cyagaragaraga ariko bigaragara ko yishwe n'umuntu bari bakuyeho mu rurimi barukase n'amazuru ntayo yari afite kamesha ubwo gashinyago gute abuzingiye se mu maso yose ta maso yose ya muno ya besa mushirana mukona murege nabonye amaso yavuyemo ayarari mu kifuzo cy'aba baturage bagana na BTN TV bavuga yuko ngo abakekwaho kwica umwarimu wigishaga muri kaminuza bagakwiye gukatirwa urubakwiye kuko ngo ibyo bakoze bigayitse cyane kandi biteye agahinda nuko uriya muntu bamwishe yazaga akatirwa urubanza hano mu baturage aho yakoreye icyaha akaba ariho anakatirwa rwose twese tubireba kugira ngo tubashe kubona ko uriya muntu wagize wishwe byibuze yabonye ubutabera bwuzuye twasabaga yuko abo bafashwe bari gukekwaho batanga ukuri uko kumeze bakavuga niba hari n'abandi bafatanyije nabo bagafatwa noneho bagakatirwa urubakwiriye bakurikije amategeko dufite y'u Rwanda n'abagize ibyago babuze umuntu wabo bagahabwa ubutabera bukwiriye ko twabye urupfu umusaza apfuye yagomba guhita bamurasira ahangaha ire gite nkurikije umusaza ukuntu apfuye n'undi wabikora wese yagombye kurasirwa hano byo gufunga nta kubembereza bene umwicanyi nkuriya no icya kimuhamya ari we rwose yagombye guhita yitwa umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'amajyepfo ku murongo wa telefone agana na BTN TV avuga ko ngamaze gufatwa umwe mu bakekwaho kwicanya kwigendera Muhire Karoro Sharire ariko akavuga ko ngo na n'ubu iperereza rigikomeje gukorwa ngo hamenyekane n'abandi bakoze aya mahano nibyo amakuru twayamenye yego ijoro ryashize mu karere ka Muhanga umurenge wa Cyeza akagari ka Kivumu umudugudu wa Musengo Dr. Muhirwa Karoro Charles imyaka 60 yishwe n'abagizi ba nabi yego kugeza ubu aho tumaze gufata n'umwe iperereza riracyakomeje umurambo wasabwe ku bitaro bya Kabgayi kugira ngo ukorerwe isuzuma byose biri ni iperereza
yabizimeze mu iterereza singomwe ngo bigiye ahagaragara gusa kugeza ubu hafashwe umwe yakomeje umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa mu bitaro bya Kabgayi kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma benshi mu baturage batuye muri aka gace bababajwe n'urupfu rw'uyu mwarimu wigishaga muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami rya Nyagatare ababonye uyu murambo bakavuga ko ngo babonye umutwe bawujanjaguye ubundi ngo bakamukuramo amaso nyakwigendera Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahandi mu mudugudu wa Musengo ndahazwe nko ku Kivumu ni mu karere ka Muhanga mu ntara ya Majyepfo Ni ikibazo cy'abaturage batuye mu karere ka Kirehe bambuwe amafaranga na rwemeza mirimo wa company ikora ibikorwa by'ubwubatsi ya Power Carring Extraction Limited nyuma yuko bayihaye ibikoresho birimo ibiti byakoreshejwe mu kubaka ibyumba by'amashuri mu mwaka w'2020. Aba baturage bagerageje kumwishyuza yababwiye ko nawe akarere katamwishyuye uko bikwiye maze abaha inyandiko yemeza ko aba baturage bakishyurwa hifashishijwe aya mafaranga akarere katamwishyuye gusa imyaka itatirashize basiragizwa n'ubuyobozi bw'akarere aho bahera basaba kurenganurwa ibibazo mfite mfite ikibazo gihanyanye n'ibikoresho natanze mu gihe bubakaga amashuri muri 2020 hagaha rwemeza mirimo witwa Ntirenganya Daniel ntanyishyure akaba nishyuza naramwishyuza amafaranga 553 amafaranga 500 rero bizamo kubera yuko rwemeza mirimo yageze aho yandika urwandiko yandikiye umurenge wa Mpanga aho usaba ko mu ideni bamufitiye yatwishyura yanyishyura ntibabasha kubikora twagiye ku murenge wa Mpanga ubuyobozi bw'umurenge wa Mpanga butwemera ko bamufitiye ideni budusaba ngo tugane inkiko nibwo batwishyuriye amafaranga ye tubona ni ibintu rero tutashoboye bituma ari cyo cyatumye twitabaza itangazamakuru turifuza ko kubera ko tuba dukeneye kugira ngo dukemure ibibazo byo mu miryango yacu tubonye ubufasha bwo kuyahabwa tukayishyurwa byadushimiye ubuhinzi nakagombye guhinga nkakoresha nk'umukozi cyangwa nkagura imbuto ku gihe byatumye nahinga ndetse n'ibindi bibazo muri sosiyete mu rugo ntibibura byinshi gukemura ibibazo byo mu muryango kuko byazana n'imirire mibi mu rugo mu kumenya niba koko umuyobozi w'iyi kampani yarabahaye uburenganzira n'ubwo bugaragarira mu nyandiko bafite ku murongo wa telefoni umuyobozi w'iyi kampani Ntirenganya Daniel yavuze ko icyo yifuza ari uko abaturage bakishyurwa hifashishijwe umutungo wa kampani aho uri hose ahubwo akibaza impamvu akarere kanze gukoresha ubu buryo ngo kishyure aba baturage icyo nifuza cyambere nuko ahantu hose hari umutungo wa kampani wagakusanyijwe banyiri kuba bawufite bakabyemera bagafatanya na leta bagafasha abaturage ayo mafaranga akajya kuri konti ya kampani noneho kuri autorisation natanze ayo mafaranga agahabwa umuturage hatabayeho guhishiranya kugira ngo twese dufatanye umuturage ahabwa uburenganzira ubuhari bushoboka ni mu gihe umuyobozi w'akarere ka Kirehe Rangira Bruno agaruka ku mpamvu abaturage batishyurwa kandi nyiri kampani yaratanze uburenganzira bwo gukoresha amafaranga akarere kamufitiye yavuze ko bari bakireye ibyiciro byafitiwe imyenda ngo harebwe bakishyurwa bidasabye kugana inkiko hari rwemeza mirimo witwa Ntirenganya Daniel wubakaga amashuri mu murenge wa Mpanga muri gahunda rusange yari hari yo kubaka ibyumba by'amashuri mu bice bitandukanye mu gihugu cyacu haza kugaragara ko hari abaturage yatse ibikoresho bamwe yakodesha mu modoka yabo n'ibindi ariko aza kugenda atabishyuye cyane cyane ko hariho nuko bimwe na bimwe by'akazi nabyo atari yabishoje so ni ikibazo turimo dukurikirana twaje kubona hari aho yandikiye umurenge awumenyesha ko yahatanze uburenganzira ngo bishyurwe gusa tuza gusanga amafaranga arimo asaba ko yishyurwa abo bamuhaye ibikoresho ari hejuru cyane yayo agomba kwishyurwa n'ubuyobozi habayeho uburyo bwo gukurikirana turebe koko ni bande bamwishyuza barangana gute bari mu byiciro bimeze gute
ku buryo twasanze hari abaturage ibyo twakwita bagiye bamuha ibikoresho bike bike ibiti binga ijana magana abiri hari kampani nini yagiye yaka ibikoresho usanga bigenda bigera muri za miliyoni cumi na zingahe tugasanga muri rusange ari abamwishyuze baramwishyuza miliyoni hafi makumyabiri n'eshanu zisaga kandi ayo yishyuza umurenge ni amafaranga atarenze miliyoni cumi n'imwe niba ndibuka neza so icyo ubungubu nk'akarere turimo dukora ni ukureba izo kategori zitandukanye n'amafaranga tubafitiye tuvugane nabo hari abo ureba batishoboye batajya no mu nkiko turebe ko ikibazo cyabo cyakemuka ariko ikindi nacyo ni uko nawe asa nk'aho twaramubuze urwimezamirimo ashobora kuba amakuru avuga ko ashobora kuba yaratorotse ari hanze y'igihugu ariko ni ikibazo twihaye ko tugomba gukemura nibura bitarenze muri ukwezi gutaha ibyo dushoboye nk'akarere n'amafaranga twari tumusigayemo nka rwiyemezamirimo tubikemure ibindi hari nabyo bitewe n'abamwishyuza hari ibishobora kuzasaba ko bazajya mu nkiko ariko twakemuye cyane cyane ikibazo cy'abaturage yatse ibikoresho kandi bakeneye ari amafaranga usanga ko ari make kandi bakeneye ko babona amafaranga yabo kuba aba baturage bamaze imyaka isaga itatu basiragira nyuma yo gutanga ibikoresho byakoreshejwe mu nyubako z'amashuri mu mwaka w'2020 no mu gihe rwiyemezamirimo yemeje ko hakoreshwa amafaranga ye akarere kamufitiye ntibikorwe bikaba byatuma unibaza byinshi ku mitangirwe ya serivisi muri aka karere ka Kirehe Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Kirehe ho mu ntara y'Iburasirazuba